Inyama y'imbwa ntago yica. Ntago zica ko ziba zica ziba zaratwishe nahanga uko abantu baziriye ni benshi. Oya iyo yaciye mu mazi bayitetse nyama ni nyama. Iraryoshye bifite nibinuri. Inyama z'imbwa si kwatuzo ko ari imbwa ariko hano habaga hari inyama za make. Bazitangiraga ngahe? 300 na 200 yabonetse nuko. Ni mu masaha y'igitondo mpagaze muri santere ya Rwagitima iherereye mu karere ka Gatsibo ahavugwa ko iyi santere izwiho kugaburira abaturage inyama z'imbwa aho muri iki gitondo hafatiwe umugabo warusanzwe azibagemurira ndetse yaba ku ruhande rw'uyu mugabo na bamwe mu baturage cyangwa se abacuruzi yarasanzwe azigemurira bemeza ko uyu mugabo yari amaze igihe kigera mu mezi abiri abagabuririza inyama z'imbwa dore ko yababwiraga ko ari inyama kura mu ishyamba. By'ukuri uyu muhungu izi nyama yajyaga zizana yazizanye nanemaze kuzigura nka kabiri ariko yazizanaga katubwira ngo inyama z'ishyamba ntabwo yagatubwira ko ari izo nyama nyine ngo zimbwa tukazigura tukaziteka tukazirya n'abaturage twese tukarya ariko ukabona nta kintu ntabwo nta ngaruka zajyaga zidutera. Yazizanaga asanga hese wenda ikiro yakibahira agasanga biterwa ari yazizanaga nka saa mbiri saa tatu aho ngaho cyangwa akazizana nka saa munani. Ikiro yakibaheraga ngahe? 2000. Iyo babwiraga ko ari izishyamba mwumvaga yari izishyamba gute wenda ari izisha ari iziki mwebwe mwumvaga mu mutwe? Twumvaga nyine haza kutubwira ngo ni izishyamba tukagira ngo wenda ni amasha cyangwa si mpongo akatubwira ngo azikura muri gabiro ngo afite abahigi baba muri gabiro bazikura ngo muri gabiro. Nari nafashe ibiro bibiri byonyine nazifashe. Uramaze kumwishyura? Oya twamwishyuraga ku mugoroba yazituzaniraga tukishyura ku mugoroba twacuruje. Se ntabwo mufite ko murajya kwigomboza? Twahiriye kera nimba ari imbwa se ko tutapfuye twaraziriye pe amezi abiri nzirya ubwo se wamenya yuko ari ibi. Amezi abiri ujya imbwa? Tuzirya buri wa kabiri yatuzaniraga tugateka ku wa gatatu tugacuruza. Ntuzamuka? Reka nta kibazo. Abaturage batuye mu bice bitandukanye bigize by'umwihariko aka karere bakomeje kugaragaza ko inyama z'imbwa muri iki gihe zabaye imari cyane ko n'abajura badatinya kwiba imbwa ndetse by'umwihariko bagasaba inzego zitandukanye kubahagurukira iki kibazo. Ngubwire ngo iwacu ntabwo ikihatambagira bazimazeho n'uyifite arayirinda nk'uko urinda itungo ryawe bisanzwe. Rero akamari k'imbwa kabaye akaboro nyine ahubwo sinzongera kurya inyama ntagize gute ntayitekeye ntayikuyaje mu rugo sinzongera kuryijyamo. Icyakorwa ni uko twafatanye n'inzego z'umutekano mwe nabo ngabo tukabarwanya tukajya turya inyama zivuye kuri busheri zanapimwe ubu noneho nta nyama ikiva muri busheri hano itari muri firigo zanapimwe neza. Ubwo rero ni ugushishikariza abantu uwo ari wese buri muntu wese akabira ijisho mugenzi we nimba abonye inyama nk'izo ngizo akirinda kuzirya atazi awazibaza uwo ari we. Gusa ku ruhande rumwe nubwo hari abemeza ko inyama y'imbwa ntacyo ibatwara abandi bakomeza kuyinenga cyane ko mu muco nyarwanda kurya imbwa bamwe banabigereranya n'igitutsi bakavuga ko nta muturage wagakwiye kuba arya imbwa ndetse anabizi. Nta mahano rwose ntabwo mu muco nyarwanda hari imbwa. Imbwa ni izo kurinda urugo imbwa zahigaga abahigi bagihiga kera bibaho mu ngoma za cyamina n'ikindi gihe. Bikaba umuhigo bakibyo ko ibikoko byicaga biribwa barabiryaga ariko ntiba imbwa ntabayiryaga niba bagapfuye barayihambaga nta mbwa abantu bigeze barya. Ni igitutsi rwose ni igitutsi nyine ni igitutsi pe kirindetse. Yewe numiwe kuva nabaho ngaho nakumva nuko imbwa ziribwa ariko no mu minsi yashize hari abantu ngo b'igikoma babigizemo umwuga igikoma urahaze haruhariye noneho nabo ngo bakajya bazibaga baje kubafata ngo barabiyogoje abantu baraziriye. Nyuma y'uko abatuye muri uyu murenge wa Rugarama mu bice bitandukanye bakomeje kugaragaza ko bugarijwe n'ubucuruzi bw'inyama z'imbwa ibi byatumye tuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rugarama Gisagara Edite maze tumuhamagaye adutangariza ko ari mu nama adusaba ko twamuha ubutumwa bugufi maze nyuma tuza kongera kumuhamagara maze adutangariza ko ntacyo ashobora kuvuga ku mbwa ndetse ahita anadukupa. Hello. Yes, mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Inzi niba wahugutse ni umuyange.
Urashaka kumba zibimbwa. Nyuma yuko aduteye utwatsi kanga kugira icyo atangariza abaturage kuri iki kibazo kibugarije cy'abakomeje kubagurisha inyama z'imbwa umunsi ku wundi, twagerageje kuvugisha inzego zitandukanye ariko nabyo ntibyahise bidukundira. Gusa amakuru twaje kumenya nuko uyu musore wari uri gukwirakwiza inyama z'imbwa ngo yahise atabwa muri yombi. Nitwa Umuyange Jean Baptiste, iyi ni BTN TV mu karere ka Gatsibo. Iyi ni nyama y'imbwa. Komo riryoshye. N'abaturage batuye mu murenge wa Masaka mu kagari ka Rusheshe kuri ubu bavuga ko bangakijwe n'ikibazo cy'umutekano muke nguterwa n'ibisambo bya hato na hato ngabo batangira mu masaha y'urukerera ndetse no mu masaha y'umugoroba, bakibasira cyane cyane abagore n'abakobwa ngaho babaniga bakabambura amashakoshi ndetse n'amatelefoni. Usibye aba bavuga ibi, abandi banashimangira ko ngo nta muturage ukigira itungo rigufi mu rugo, yaba ihene, intama cyangwa inkoko, ngo keretse urarana nabyo, ngo nawe ubundi abajura ngo babicisha muri humye. Angaha ikibazo cy'umutekano ntabwo ari cyiza, kuko hari ubujura bukabije, kandi hari n'abantu batega abantu nijoro, ukaba watana ninjoro abantu bakakugirira nabi. Usanga ikibazo cy'umutekano ntabwo kimeze neza ijana ku ijana, ku buryo wavuga ngo urakora ikintu wisanzuye ufite amahoro. Ikibazo cy'umutekano hano hari abajura benshi pe, ndakeka nyine amahene barayamaze, ihene barazimaze ariko ibisambo birahari byinshi cyane. Ni nyuma ya bitangazamakuru itangaje inkuru y'abaturage bo mu karere ka Rutsiro bavuga ko ngo bangikijwe n'itsinda ry'abasore bisaba jongo bacukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe, kugeza ubwo bigabiza imirima y'abaturage bajya kubabuza bagatereka urugomo bagamije gukubita ba nyiri imirima. Ubuyobozi bw'aka karere buravuga ko nta tsinda ry'abajongo rihari. Tukimara kumva amakuru ni mu bihe bishize twagiye gukorera inama n'inzego zitandukanye, ngira ngo RPC umuyobozi wa polisi ku rwego rw'intara, tugiye kureba koko niba izi nsoresore zita abajongo zihari. Icyo twasanze ni uko iri zina ntarihari. Mu nkuru twabagejeje ubushize abaturage badusobanuriye imikorere y'abo basore bivugwa ko ngo biyise abajongo. Ni abahungu bita abajongo baga mu karere ka Rutsiro mu murenge wa Kivumu ahantu hazwi kwa Shuni. Abajongo baratuzonze mu mirima twaguze, barabona umurima bagacukura kandi barawutanze amafaranga. Bo reba ngahari abacukuye hano hirya y'inzu yabona mukecuru hariya mbakondesheje sena n'uburi 1400 bamba ari ngo baje kwacukura bakakondesha hariya batabye ikawa 20 mbureba izindi batabye haruguru nizo bari kurandura n'ubu, hari imyaka baranduyeho urukumba ni imyaka, hari ibishyimbo, hari soya, hari intoki baracyarimo baracyacukura. Nanone kandi bakomeje bavuga ko ngo nta muturage wakwibeshya ngo abavuge umuntu aravuga agakubitwa, yavugaga akubitwa niba turi muri Congo tujya kuzabimenya uzamenya ko turi muri Kongo. Baje barangubita barambohotera bafata imihini amasuka ndakindu nyine icyo bafashe cyose bahita bakubita. Ubu ngubu hari abantu bagiye kwa mugaga bahaye ngo ubwoko bw'imiti 10 bakubishwe kubera ingoyi. Barangubise ndahagaramba ngikigoryi ngeze hirya niho narize njya kwivuza nzaba amapumade ku baturanyi baramvura. Nta muntu w'umuturage ubona amahoro, mbese ni ibintu byatubujije amahoro mwaka karere ka Rubavu bivuye muri Rutsiro. Abafite imihoro, bafite imipanga, bafite mbese byabikoresho by'inderamwe za kera. Nanone kandi itangazamakuru riganira na Kayitesi Dativa, umuyobozi w'akarere ka Rutsiro yatubwiye ko ikibazo kigaragazwa n'abaturage kidakomeye kuko abasore bivugwa ko bagenda n'imihoro ndetse n'ibyuma bikomeretsa n'abahari. Iki kibazo rero ntabwo wenda navuga ko kifite imbaraga zikomeye kumva ngo hari abantu baza bafite imihoro, ubwo ntabwo ari byo. U Rwanda rwacu rufite umutekano kandi rufite n'inzego zubatse, ngira ngo babigarutseho abaturage basigaye baratojwe gukora irondo nabo bakasigasira cyangwa se bagakora bakicungira umutekano biciye mu irondo. Gusa habaye hari icyagaragaye nyuma yaho twakurikirana kuko inzego nyinshi turakorana, ndetse icyo kibazo twagerageje kuganira n'inzego z'umutekano mu karere ka Rubavu kugira ngo twese dufatanye gukumira, kuko ni akagari kegereye Rubavu cyane cyane aho batubwira ko iyo bamaze gukora ibyo bikorwa bahungira mu karere ka Rubavu
ningamba twafatiye hamwe no kugira ngo byibuze twese dutangatange he kugira uwakwita iryo zina cyangwa se ngo akore ibindi bikorwa bitandukanye. Mu busabe bw'abaturage ngo nuko inzego z'ubuyobozi zahagurukiye ikibazo cy'abakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu buryo butemewe ngo kuko ariyo ntandaro y'urugomo no kwamburwa uburenganzira ku butaka bwabo buba bwagaragayemo amabuye y'agaciro. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro. Ododie ni umuntu wasengeje abantu cyane, ni umuntu mbega wigize ikihebe, ni umunywatabi urumogi amwe urumogi rutabasha kwikorera, amwambura telefone yari afite, amwambura amafaranga, arangije amubwira ati ngiye kukubita nkwice, ati ku buryo n'izina ryawe rigomba kwibagirana. Yamuteye icyuma mu mutwe hano arasatura, amutera ikindi mu kuboko. Aba baturage bari kugaruka ku rugomo rukabije rukorwa n'umusore witwa Yadufashije Jean Dodie bakunze kwita Dodie, usanzwe atuye mu murenge wa Gitoki, ariko ngo bikaba bivugwa ko ngo akunze kurangwa n'urugomo rukabije, aho ngo yitwaza ibyuma akabiteragura abaturage ubundi akabambura ibyabo, nk'uko uyu muturage abisobanura, dore ko ngo aherutse guteragurira ibyuma umuturage ku irembo rye. Umwana zaramumagara atabajura, nge mbyuka niruka ngira ngo nabajura njya gutabara, kubera ko bakunda kunyiba buri munsi. Ubwo ngubwo ndangije ndagenda, ngeze hanze ndamushakisha ndanababura mbona bagiye, ariko njyewe uwo bari bateraguye ibyuma iwanjye sinari namubonye. Nsubira mu buriri kuryama, maze gusubira mu buriri kuryama, ubwo ngubwo ngeze mu buriri numva arongeye aravuza kuko aho kagarukiye ati nimuntabare we, muntabare we. Ndangije ndabyuka ncara telefone hose ndashakisha, mubona bamutsinze hariya mu rutoki hirya y'indabyo zanjye. Ndangije musanga yo mbona basa nkagira ngo kuka kashize, nibwo nirukanse mpamagara abaturanye, nuko ubwo tumutabara gutyo. Njyewe namugezeho nsanga bamukubise umuhoro inyuma hano mu mutwe, nsanga bamukubise ibyuma hano ku maboko, nzamura imyenda nzamuye imyenda mbona bamukubise, babanje baramukubitagura inkoni mu mugongo imibyimba myinshi cyane. Nyuma y'uko uyu musore akoreye urugomo uyu muturage ndetse akamuteragura ibyuma kanamwambura utwe, ngo muri iki gitondo cyo kuri uyu wa kabiri yagerageje gutoroka, ariko ngo abaturage bamufatira ku cyapa cya finance aho yari agiye gufatira imodoka, ubundi ngo bamushyikiriza inzego z'ubuyobozi, ariko ngo agenda yigamba avuga ko ubwo bazamurekura abagize uruhare mu kumufata bose ngo azabagirira nabi, akaba ariyo mpamvu abaturage batuye muri aka gace bakomeza gusaba ko inzego z'ubuyobozi zamugumana ndetse ngo ntizizatuma agaruka mu baturage, dore ko n'ubundi ngo basanzwe bamufungura ariko bakamurekura none akaza yakajije umurego. Si ubwa mbere, si ubwa kabiri, si ubwa gatatu. Uwo ni umuntu, hariho n'ikindi kintu noneho. Wenda dushobora guhura hano tugatongana, si byo tugatongana nkagutuka cyangwa nkagukubita urushyi, urumva? Ariko ibyo bigashira ukagenda, naho kuvuga ngo ugenda n'ibyo umuti kuri abantu muraya mugasanga uwo muntu ari umuntu koko. Icyifuzo dufite ni uko bamufunga burundu ku buryo atazongera gufungurwa, kuko ubu niyo yafungurwa noneho abantu yahera ruhande akabamara. Nonese umuntu utegera abantu mu nzira akambura abantu, yarangiza ntatinye gutega umuntu akamujombagura ibyuma nka kuriya. Ikindi kandi ubu ni uko ari bwa gufashwa, si n'ubwa mbere bamufunze ngo agaruke, si n'ubwa kabiri. Icyifuzo dufite ni ukumuhezamo burundu. Sinamenye umubare w'ibyuma yamuteye nk'uko namwe mwabyiboneye. Njyewe icyifuzo nakwifuza nkamwe nk'uko mwabibonye ni uko uriya muntu mwamukura mu bantu kuko agarutse mu bantu yabamara. Yagiye ahiga ko n'ubundi azaza akagira ate abamukubise bose n'abamugezeho bose bari kumubaza ibyo yakoze, yavuze ko azaza akagira ibyo akora n'ubundi. Nyuma y'uko abo baturage n'ubundi ngo bafashe uyu munyarugomo bamusanganye bimwe mu byuma akunda kugendana, ariko ngo bahita bamushyikiriza inzego z'ubuyobozi z'umurenge wa Rwimbogo ndetse n'inzego z'ubuyobozi bw'umudugudu muri aka gace, bakomeza gushimangira ko uyu musore koko ngo asanzwe yarananiranye ndetse ngo ntibahwema no kumutangamo raporo. Ibyatumye tugerageza kuvugisha inzego z'umutekano ariko ntibyahise bidukundira, gusa abaturage batuye muri aka gace bitewe n'uko ngo urugomo rukunze kuhagaragara cyane ko ngo hari n'abana baherutse gusanga mu murima baragiye, ubundi barabakubita babagira intere, akaba ariho bahera bakomeza gusaba ko umutekano wakazwa muri aka gace. Ubwo rero njyewe icyifuzo cyanjye ni ukurenganura izina umunyarwanda uwo ari we wese, ntabwo mvuga umwe. Niba uyu munsi umukomane habonetse uwatemwe, uyu munsi mu kagari ka Bukomane nanone mu mudugudu wa Nyakayaga hakabonetse uwahohotewe agakubitwa aragiye,
urwo rugomo nirwo tutagikeneye. Ntago urwo rugomo rukenewe. Ikintu dushaka ni uguca urugomo. Ni gisana urugomo. Kandi bakihuta bakagira gute. Ubuyobozi bakakurikirana bakavuzana babandi barengana. Bararenganyirizwa iki? Uyu musore wari wagizwe intere n'uyu mugizi wa nabi, ubuyobozi bw'ibitaro bya Kabarore bari bamaze kumwohereza ku kigo nderabuzima cya Kiziguro, ndetse akavuga ko yaba ubushobozi yari afite bwose bumaze kumushirana, ndetse ko n'amafaranga yari afite ngo bayamwambuye, akaba ariyo mpamvu akomeje gutabaza inzego zitandukanye z'ubuyobozi ko zamuba hafi byibuze ngo akabasha kuba yakwivuza. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.